Bien sana ni Bob 24 basuhuza nk'ibisanzwe ndi kumwe na Egide nawe nk'ibisanzwe twe tukitwa urwa Gasabo Sports YouTube channel itari rutwitse rwose yo YouTube channel yaje kubaka cyangwa se yaje guterekaho itafari mu gisata cyasport hano mu Rwanda kugira ngo mufana uri hirya no hino mu gihugu mu byukuri uri hano mu Rwanda cyangwa se uri ahandi hose aze kuba yabasha kumenya SK amakuru ameze gute muri sport muri rusange nibyo gitondo cyiza rero cyangwa se ibihe byiza cyane bitewe naho uri bitewe naho ugiye uherereye naramutse neza ngiye rwose dutse kare rwose no munsi gasambane nibatuye yana kuva nko mu myaka nkingaho ishize nibwo nabyutse mu gitondo nibwo nabyutse urutubuturu ubone izo saa moya hari genzi igeza ntararyama ariko no munsi nari negutse rwose baramutse neza we Jide wabyutse sangahe gamba kira siku awa bumpanye ngewe gute cyane nk'ubu ndavana unyanyagira mu buriri abakire ubundi mu bavuga ko kuryama cyane abakire bavuga ko kuryamira ntabwo ari ukuryamira uretse bikurura ubuzembe bigatuma umuntu adatera imbere none uti ku cye kigero wowe umukire akubwira ko uryama bitinze ukabyuka kare none uti jyewe biterwa ariko saa tatu saa yine mba ndi kumira fana saa tatu saa munani mba ndi kumira amafana cyane nkataha nkaryama nkabyuka saa cyenda z'amanywa saa tatu z'amanywa nkajya mu kazi ka saa yine nkava ku kazi saa sita nsubira kuryama ntabwo ari uko nk'ubu ndava hano ngende nipfumuzikire niruhuke nduhure ubwonko nduhure umutsi isaha kumi n'ebyiri ndaba mvuyemo ayo mafaranga ashaka ariko ariya yandi y'ibiraka aza ari imbumbe aba hositazi baba bagiye mu tubari dutandukanye ese n'abogosha burani nijoro n'abogosha burani nijoro uyu ni amasaro menshi se nk'ayo ubukwe zakora nijoro n'abarobyigaye abatwara amamoto n'amamodoka nimugoroba abandi bataje nibyo ahubwo uwanshakira umumotari wampa nk'agaperime nimugoroba nkagenda kagupfusha ubusa ubuze umumotari uroba nijoro akitahira saa cyenda atwara abantu basinze bakamuha menshi ngire ngo cyane uzi ukuntu waduce icyatara tuvuye Kicukiro kuba ngo nakurengereza wisa icyatanu uvuye Kicukiro nanjye mvuga ngo noneho iyo narenzwe rero ngo ntashaka mu imbeho ntigatanga izivatire gitanu kikaba kivuyemo cyangwa kirindwi mpamvu yafite ibyo wabikora uri soba ntabwo yashoboka nyine witegereza ko wubanza kugira gute uri kumwe n'abanyweye kugira ngo ubategere wabikora uri soba atoye urumva kugira ngo ubategere batishwa n'imbeho ariko mwabantu mwumva boba nywa inzoga mu by'ukuri iyo mwumva ibiganiro buri gihe agarukaho ntazo pe ntazo rwose abantu bambera abahamya abantu bakubera abahamya rwose naho ubundi rwose ni ibyo ngibyo ndashima imana rwose nta kibazo kandi abantu namwe mujye mushima imana abantu bagenda bakigira ibyigomeke ukagenda umuntu wakwigomeka n'indi ku isi ukagenda ukigira nk'aho wagezeyo iyi si waba warayisanzeho iyi si nta muntu wayisanzeho nta muntu nyine navuga wayizanyeho ayimenye n'ujya ugenda mu muhanda no kuri izo moto tuba tugendaho ndabizi ko ntabwo uri kuri egisitenti y'uko utaragira nk'akantu ngo ubone ngo imodoka yari ingonzi cyangwa ubone moto yawe yari icakiranye n'indi utegereje ko hari icyo ubuhaye imana kugira ngo abandi byabayeho ngo bibe bitakubaho ntibikubeho
ano bajya nakigira ibyigomekero ngo ntiwajya gusenga cyangwa ntiwakubaha imana oya gusenga byo bivuga kugenda byo byihorere ngo ntiwa sengero nyinshi barazikize gato ngo ntiwajya ntiwakwegereza imana byo kuvuga kuti imana ndagushimiye kuba nkiriho ndese ari giye umuntu nagotwa atari kubera yuko ayanze yewe unazi ko ari umuremyi wawe ariko atesheje igihugu kugerana nayo kumva arimo agahe ariko utayanga buraka mbwire Imana nayo yararebye yavuga Imana yararebye yavuga iti gye nimvuga ko abantu kunkunda byo nyine cyo kunzirikana cyo zabimana kuko hari jambo ry'Imana bivuga ngo n'abadayimoni bazi ko mbaho kandi bakamindira umushyitsi nuvuga ngo gutekereza gusa ko Imana ibaho ntacyo yaburusha abadayimoni n'ukuri bavuga jambo ry'Imana bavuga ngo kwizera ngo kutagira imirimo kuba gupfuye ntacyo komaje ntabusa rero ngo nujya kuvuga ngo gusekereza ngo ngikambe nuko nyemere na daimoni barazi ko kandi bari mera karima na satana arabizi kwiba kandi yemera karima ubwo bugomba gushyira mitandukaniro ukayegereza kandi ushagira ngo biragoye rirasengesha kuri senga bisaba iki bisaba umunota yewe bitavuga ngo mu mahanga yose ubaha imana agakuri byo gukiranuka iramwemera mwa mahanga nange ndimo kandi bakubwira ko rirasengesha ryo sengesho rya mbere rya hatari kwisi irihe burango kuri ko kereza ngo kajya aho ariko ariko kereza ukavuga ugaterura inzu ariko naryaye ngo dawuri mwijuru n'irya yesi sinanarize izina rya ryuba navuye izaza navuye izaza ntari metrije muri secondaire dawuri mwijuru izina rya ryuba ho ubwami bwawe buze ngoma yogere hose icyo ushaka kibe mwisi nkuko kiba mwijuru utubabarira ibicumuro byacu uduyifungure dutungure duhe none utubabarira ibyaha byacu nkuko natwe tubabarira abaducumuyeho n'udutaranye mu bitwoshya ahubwo dukize mubi kuko ubwami n'icyubahiro ari ibyawe n'ubu n'iteka ryose amen iyo usengesha kwari risaba umunota kuri vangitiranya se ntago yaguha imana ayo utarizi rero usi ahubwo kugira ngo ubivande ubijane iryo ngiryo rero aba bantu umva bavuga ngo iyo usenze usinziriye ngo uvuga ngo mwana mwana ungirire neza urumva iyo usengesha ngo rikuraho karahande zose rwose amen igende twigire mu mikino masengesho turayakubise tujye mu mikino kuko tutaba tutabararitse ariko tuba tutabageze kandi ko kurarika kurarika ni uguteguza nk'abantu gutumira oya ari uku n'abajiya kurarika ni uguteguza runaka namuraritse namuteguje ubwo ni sinoni ubwo ni amagambo abiri y'imvugo kimwe se kurarika rero ikindi y'imvugo kimwe ikindi bisobanura ni gutumira umuntu ndakura murarikiye kuba uri hano muteguje mubararike mubabwire mubabwire kubwira ni uguteguza ariko si ugutumira ubuzima kuraritse ngo runa ujye kuri stade ndakuraritse uyu munsi ujye kunye yabagutumiye abagutumiye ahubwo cyane ubwo rero namwe turabararitse ibyo tugiye kuvuga murumva ko ari ibintu byubaka murumva ko dutuje nka Rugaju turatuje tumeze neza uravuga Rugaju se waraje akifuza uzetse mu buzima bwiwe ko najyaga mbwemera nimugura ko yazanye ibyifuzo bitajyanye bitahuye n'abantu kiriya kintu nagicishije mu murongo kandi si ibyo nyine nibyo apel ifite intego yo gutwara igikombe cya shampiyona yanga ko yanga shampiyona ntacyo aho kugira ngo ijye muri confederation neza ko confederation zo ntiyipimaga mbere yuko havaho ejo bundi niho havuyeho uretse nkubaza ari apel ntabwo ari gukuramo Constantine uretse gato iyo ukuramo iki mbabarira cyane muri confederation mbabarira bo umva nkubwire aperi uyu mwaka ushize sibwo bakuyeho ikintu cy'amatsi cyo kuzezerwa muri champions league kuri rundi wa kabiri tujya muri confederation icyo gihe aperi yakunda kwasezerwa ikajya muri confederation byabagaho cyane za joliba zo muri mari na zandi zose bahuriraga muri cya cyiciro cyo kujya muri confederation byajyaga mu matsinda se joliba n'ubundi ibingubi yarimo yego ni cyo nkubwire ibyo kuvuga ngo nibyo muri ngo nibanze muri confederation uzi gute ko utahura na za fireball ubuze ujye ugahita uhura na simba nkuko ari heri tripoli gusa apel simba ntabwo bakina ubushize barakinnye mu mukino wa gicuti cyangwa ngo ntubizi se hari uwa gicuti apel yari yakaniye cyane biriya se
ubwo Simba ari yakane cyane ariko muri makeya nchaza ukwereka ko ibyo bya rugaju nabireke rwose byo kuvuga ngo ishobora kujya none muri ntunze muri ega Farira bimwe twavugaga no ngoroba Farira bumwe akushize yari muri confederation tekizwe na Farira imenyere gutwa ikombe bya ntunze bya Maroka wahicikira he warayitsinda yewe ntago yatsinda rero ikizi rugaje ibyo yavuze rwose confederation nibazihariye Rayon Sports nibizishoboye cyane nange bangurukane na za police yikomeza ipime ku gihugu izarebesha amaso mpaka bikunze cyane bikanga rega bo iyo ikintu uri kukigerageza ntabwo kivuga ngo ngiye mukindi ushaka gusimbuka neza susubira inyuma uko ntabwo kwa bari gusimbuka nuko devio irushanwa n'iyo uri kwipima gusubira inyuma nuko nyine ivuze ati muviriyemo kuri wundi ya nyuma piramide ubushize yansinze bitaratu nyira ngo njye muri zirigi insinze bine sibyo gusubira inyuma nuko nyira bagasubira inyuma nkuko nyine bakabonyera bakiyestara bakire gupa ariko agafuka imvugo rimwe umwaka utahana arabikubwiye ni makipe ane cyane yo mu bintuza bya mbere abanyarwanda uzi ukuntu baca umugani nyirwa navuga ngo udakoranye inzara ntayishira udakoranye inzara ntayishira na peri rero nitagumya kwipima kuri amakipe uzi amakipe aba muri pure ya mbere nacyo erega ni amakipe piramide iba muri ntuza kabiri se umva nkubwire muri kategori ya kabiri muri afurika umva nkubwire na yanga buri uretse nkwereka ikipe zagiye muri champions league ikipe za mbere maniema iyo muri kongo ikipe zizahura na peri umwaka utaha igomba gutombora arahiri Mamelodi Raja na Wydad reka izozi ni amakipe n'aba muri kategori ya mbere hano muri Afurika arahiri Mamelodi tupu isama zembe na Simba na Wydad na Raja na Raja na amakipe za Yanga Wydad na Yanga Wydad reka na yimo zibara ni arahiri Mamelodi club sportif dot du Tunis Esperance de Tunis ni irimo ya gatatu naraja rero kamubiye aho ngomba kwishaka ya peri nibitegura urukumva atari mu munyafurika umwe abandi bose nabere Mamelodi na tepe maze reka nkubwire wakwipima utipimase yena kugiye umunyafurika wemamo nabakina yena kugiye ngo usibye n'umunyafurika kankubwiza ukuri musa ndakubwiza ukuri kwa mungu mbikubwiye mbivanye ku mutima iyo ushaka kugira ngo ukomere uhura n'abakomeye nibyo kuvuga ngo rigani ngo yavuze ngo yifuje ngo bajye muri confederation urwego se ruriyongereye erega nakubwiye ngo zamaniyema iyo muri kongo ajye muri champions kuri iyi raundi ntabwo yabyoroshye ariko bigusaba nyine kwisakrifika ukagira ikipe ukuramo iyo kipe yitwa Nwadibu yagiye muri mu matsinda ejo bundi yahisabye gukuramo ni Zamalek nyine ugerageza gukuramo ikipe imwe ikomeye kugira ngo winjire mu matsinda Pierre Mugiye rivuga ngo za kipe twa fesingaga zazutsindaga bitatu zikaba zigeze kuri n'ibikipe yagutsinda kuri bitatu ikavuga ngo reka nziberekere nibyo Scove ejo bavuga ati apeli nikomeza ahubwo nayifuriza kugumya guhura na piramide niba aratsinze bitaratu ubwa kabiri kayitsinda bitatu ubwa kabiri ni kimwe ubundi zeru ubundi ubutaha apeli itsinda rero niba apeli ishaka kugira ndabizi ikintu namaze kubona itangaza ko mu Rwanda rifite influence nini hari nk'ubwo ashobora kwivugira nk'ako kantu bahumva ko umuntu umunyamakuru weze ibyavuze aribyo hari n'ubwo rugana ashobora kwivugira ako kantu ukabona nk'abayobozi ba peri basi babadirika ati wa mugani tuzatwira twipima kuri zirige tunyagirwa twagiye mu bakarushanwa bakajya na gahonda ubona kubwira ngo aperi ntabwo ari ubwa mbere abishatse kwipima kuri confederation nawe ugakubita na Simba agiye muri confederation sihiri se Farira bimwe arimo mpamvu wenda muri Maroc imaze imyaka ibiri umwaka umwe itwaye igikombe nihiri amakipe menshi za Oroya niho ziri aka kanya none ukibaza genda ntacyo kugira ngo ugeremo biragusa n'ubundi rawundi ebyiri nk'ibisanzwe iya mbere wenda urayikuramo iya kabiri bakuzana ikiguguzi n'ikigukuramo tuvuga ngo badushakiye iyo nakwita nka conference muri Afurika niho numva nawe ntabwo twagera conference urumva twayaduhura n'izi za Zamba Zamba ziburajya muri conference nyine urumva niho siyo raundi ya mbere se ako natwe bidusaba match bo tukagenda aya conference nabwo ni ukuvuga ngo amategeko abarambye cyane burana kigaye kabisa
Match ebyiri kweri. Mujye mu matsinda bikakuranira. Ndi hari rakabije. Ara narayibonye ntiyambonye rwose. Ariko Apelle ukamenya ko bigere ngo ku kibuga nabonye kujye bandika ngo Apelle yageranye ku kibuga mpuzamahanga cy'i Kanombe ishavu. Ni shavu gusa. Jo bahageze mu masaha isaha. Saa yine n'igice nibwo barandinze. Hanyuma bagiye gutunga mikoro, perezida w'ikipe pepe yarababwira ati murambabarire cyane. Ntagira ibyo mvuga. Muvuga ntavuze. None ni mvuga mururira kuri ibyo. Aravuga ati Tony Kabanda uri hehe? Oya ariko. Bino Sene tuguma baravuze. Ariko nyine perezida we yanze kuvugisha itangazamakuru. Gusa ari we wavuga iki? Ikipe yatsinzwe ntago umutoza ajya muri press conference usibye mashami mu Rwanda ananiranye mashami asaga ubu noneho uzi ukuntu premier league yabigenje mashami ubungubu ni itegeko mashami iyo yatsinze abanyamakuru babikura muri vestiaire oya ubungubu byabaye itegeko ariko iyo yatsinzwe mashami aravuga ati ntabwo nza abanyungirije bajyayo batajyayo byabaye itegeko Premier League yabishyizeho nkuko usuzwe bona n'amagrafike Premier League yabahaye itegeko ry'uko ikipe igomba kuba ifite social media ziraninga igomba kuba ikoresha amagrafike kugira ngo abantu babe updated so ubona hari ikipe itagikoresha grafike itegeko wenda bizacika naho ubundi byaba bikaze ubwo rero nirangije hari ukuntu nka etwari na mwazi wenda zakina mu kavuga se match yarangiye ubu ngubu ku mbuga nkoranyambaga zabo bigomba kuba ngombwa yego ni itegeko ubwo rero ukamenya ko uwo perezida w'ikipe ya IPR nyine retired colonel Richard Karasira yageze ku kibuga cy'indege n'abakinnyi be iso nari nyinshi birumvikana bitewe na gahunda bari bagendanye na perezida wabo mukuru w'icyubahiro impanuro yabahaye no kugerageza kwitwara neza byanze baza nyine mu kimwaro cy'ishingi baza mu kimwaro cy'ishingi bisanzwe agakerageshwa tugenda tunava kuri no match ari kintu Rugaju yavuze mukuru wacu ati tureke kurebera Apelle ngo yavuyemo kuri piramide nk'ikipe mu by'ukuri iri underdog ngo tugire ngo nyine ni ibintu byoroshye aduha urugero aravuga ati piramide ni ikipe ifite ibintu byose byemerera ikipe kuba ikipe nkuru ati byaba nk'ikosa kutagera mu matsinda sibyo ati hano mu Rwanda bitandukanye n'ibyacu twe kugera mu matsinda ni inzozi bo kutageramo nizo nzozi ahubwo ni byo kosa twebwe kuyageramo ni ikosa rikosotse mu gihe bo kuyageramo twebwe icyaha kutageramo twe kuyageramo ni achievement ni agahigo ariko wo kutageramo ni icyaha ni ibara none tuvuge tuti uri kubyumva bati ikipe bifite umukinnyi uriya mayere ngo yamubwiye ko mayere bamuguze miliyoni na $500,000 y'idolari ngo ni miliyari nyarwanda rwose urumva uyu bwo kuba zigera ebyiri miliyari ebyiri ati tuvugishije ukuri ko wenda Dawuda aje mu Rwanda na Ramptey baguzwe iryirindwi mu kariko kereza itangazamakuru nka Apelle iyo tuyikokereje se turabimenyereye Apelle birahenzwe birahenzwe erega ntibakaturenganye mukaba mushaka ko iyo kipe yaguze iryirindwi isezererwa miliyari ebyiri dushyize muri logique kariko kumva birumvikana urumva bikora kweri ntabwo Roriya yabingana na PSG aturafatare urafata wenda Jironi zazo igwe kuri Barisa wenda bisanzwe da cyangwa Real sibyo ariko urafata Perez wafashe Mbappe wafashe Vina Kamurere wafashe ugura Andrew ukavuga azagera kwa Levante bigende gute kweri Rodro umupira ku ntubakitse mukuri ari ibyo ntago Panama ijya mu kikombe cy'isi abadage barimo banze unyumva akantu kamwe mbo ngiye ntakunda kumvikanaho namwe ubundi yo kuba ari kera mba mbyumva ariko ndibaza twebwe niyo mwumva ko favorable iteka ruvuga ngo bari intego twebwe ni zihe ko bidahinduka intego zacu rero zagakwiye kubanza tukubaka kuva ryari twe wa mugani inzu twubaka reka ibi byahoze no kurenza ibi ngibi kubaka no ibi ngibi birimo
Oya. Ubu ngubu ngiye cyahoze kurenza ibi. Cyaguze uw'irindwi. Niyongeremo abaturuwasa. Desa senkana. Niyongere kuzanira abiryirindwi kuko abiryirindwi twabonye ko bidashoboka. Yongeremo abadesa n'abaturuwasa. Miliyoni. Yego. Kuryo wadesa, waturuwasa. Ayo hi, buretse gato banzu nyumvaho. Ese bo uwo wiryinane kuvuga ngo ntago bishoboka we urabona merite byivuza by'amafaranga yiwe uwo wiryinane yagerageje si wowe uri kubwira sose uri kubwira ngo bari bazanye bitanu n'eshatu batsinzwe bitandatu none se rich babasha ibubu mirongo itanu Richmond Jean Bouteille yakoze iki kare bavuga ko ari we uhenze ni Dawud uhenze burya buriya se ni Dawud uhenze wenda we amaburaburizo urumva Dawud ni uhenze muri APR. Cya kindi cy'igisuka. Wawundi ni 26. Nyine ubipfuye cyane. Ni uhenze cyane. Zanundi uhenze kumurusha. Nubwo buriya nubwo na Mamadou Sibrya ku mwa approach na Lamine Ba. Kumwaprochinga byari bigoye kubera iki kubera wenda ya kaka kategori kaga kangara kanyuma tubamo kayu uvuga ati ndajya gukina mu ikipe muri ukweri kandi umuntu avuye yakinye mu Faransa mu ikipe z'abatoya ati yari ari mu ikipe reserve ya Mali yabajya muri Olympique approach iwe yaragoranye kubera iki aravuga ati ndajya gukina muri ukweri mu biki mu bitabara ariko wenda abonye akanyenyeri yabonye structure y'ikipe aravuga ati reka nze nterekeho nta kibazo oya abaje bose kandi twumvikana iki ntabwo babonye structure y'ikipe babonye amafaranga icyo kibanza cyemeye structure y'ikipe kuko nawe uri mu Rwanda yikurikirana buri munsi nta yuzi usi ibyo gutekereza tukavuga ngo imeze gutya ayo mafara rero turacyabona ko akiri make none ibaze ko mu Rwanda tuba tuvuga ngo aperi irasesagura nta nayifite noneho ntayitanga ugereranyije n'abandi ishaka kwipima ariko twebwe ntimukaduseka baravuga nibavuga ngo ngo ntari no gushyigikirana n'izi mvugo za bamwe bavuga ngo nka pira atanze amafaranga abantu ngo barasakuza sinzi n'uwakoresheje ijambo ribi ritari ryo ntari busubiremo buryo ngo busubire mu gitutsi n'ubutukanyi aze ko muvuga mutyo mwebwe kuva ryari mu za perigura umuntu nk'uwo erega mani nta kintu kiza ngo gihite kimenyerwa wishaka kugira ngo tubimenyere byakozwe na TP Mazembe ntabwo ari yaha ku butaka mu gihe yaguzwe iry'inana atarasanzwe agura iry'inana tubiceceke se turatangara nidutangara uru waturuwasa 400 ndabyumva ishobora kumugura ase we yaza akamera nka Richmond kangubwiye nabariya bo ndakubwiza ukuri Richmond twagezaga Richmond ari gukinira Rayon Sports ari gukinira Rayon Sports yabagaze akaciro ka miliyoni 50 kuko na Rayon Sports urya gatebe nigana mugenzi wacu uyu nguwo haruguru agomba kuba afite amakuru uwo mu gisimende arambwira ati twebwe twamucapuye ni nuko abayivugira twamucapuye Rayon Sports tumukubira gatanu ubu se umusaruro ni uwuhe ntabwo ukwiye kujya muri marine kuza mu rwego urumva ikintu kibamo hari nk'umunyamisiri n'urugero wenda ni uko iriya kipe ari iy'umuntu umwe aza an individual ngo ari kubona uvuga ati mayere kumugura miliyari umuntu utari gusesagura umukire akakubwira ati ngiye mfite ibintu byanjye ndi kwiyubakira aya ni amabafara yanjye nceceka ikibazo cyawe mfite ibyo ndi kubaka ibyo yubakaga mu by'ukuri uwamutekerezagaho nabi umwaka washize avuga ati warasesaguye kuri mayere ubu ugeze imbere y'uriya mukire yakubwira gute n'ibindi bintu uwo mayere si ukuyemo apeli yaa uri kubyumva ibintu byose ntabwo uza ngo bihite bigira bite ibi bya byagi bikunda gituza urakizi ni gituzi nicyo cyacu niba rya cyo kimeza mu ishyamba mu migeni apana nyine cyacu igihumyo right nibyo igihumyo nibyo bavuga ngo bagira igisakuzo bavuga ngo sakuzo mashinzi umwe ndasakara nta bintu byo mu mupira ari shinzi umwe ndasakara kuko akundi gituzi niba ari igihumyo uza ntajya uyu munsi ejo ugasanga cyuzuye cyangwa imegeri ntabwo ari byo aha ariko rero nimba udashinze umwe ngo usakare havamo umwe twashira ntabyo ni ibintu nyine ni process tegura rero twavuye ku mashyiga atatu urumva turagenda tujya kuri rondereza babyibuka mu cyaro bakubwira ati shyira cana rumwe
Uri kubyumva? Ibyashaga. Twavuye kuri atatu yabaga cyane cyane amatafari. Amatafari, amabuye. Amabuye, inko abatekeraga ku nkono bashyiraga. Uri ukuntu zajyaga inkwi nyinshi. Cyane, umva. Iziko ryose ryaka. Ryaka ariko. Tukagira ngo nibwo bishye. Naho urabizi. Cyane. Haza. Cyane rumwe. Rondereza. Siyo cyane rumwe buriya. Karaka. Cyane rumwe imeze nk'imbabura. Rondeli, rondeli harya rondereza. Rondereza barayubakaga. Ikintu cy'igisima. Cy'igisima. Bagashyiraho umuturyango nka dutatu tubiri. Nibyo. Urumva? Izimimiza mu by'ukuri. Bakanagitera irangi cyangwa ufite amikoro agasima. Hanyuma uwo nta kigenda ubwo akagikungisha amase. Aha. Ntabwo siyaje inkwi zikagabanuka. Pe. Mu by'ukuri. Kuko amashyiga byasabwaga aho bisarangaye hose gusesekamo. Gusesekamo. Sure. Kandi ahandi umwenge umwe. Umwenge umwe. Noneho n'ubushyuhe bukagumamo. Bukagumamo. Aha. Ntibishwanyagurike. Ntibishwanyagurike. Ubushyuhe bukagumamo ku buryo ufite no gucana ugahita ukuramo intuzi ugafunga ka kaboro ibiryo bikaza kwihisha. Bikaza guhiramo. Ibyo bivaho haza cana rumwe noneho. Hari uterekamo ibintu by'ibishwangara n'ibiki ugashyiramo agakwi. Noneho gato. Byarangiye haje gaze. Inkono yahiraga nko mu nzu. Ahantu hafunganye cyane. Cyane. Byarangiye haje gaze. Noneho birenga cana rumwe cyangwa rondereza. Ahubwo bijya kuri quick service. Aha. Ubu hariho na keto rero ucomeka agaceri gahita gashya mirongo itari nzirindwi. Iyo abantu bayiteka k'umuceri. Nari nzi ko ariho gacyayi. Oya. Kereshe mukira. Mukira iyi ntuza gusa y'agacyayi. Urumva keto minota itanu ntabwo wakwiyumvisha mu buryo ki nyine umuceri bacanira ushya mu minota itanu. Seke minita umuntu agahita. Waruka rukuru uhiye kurushaho kuri gaze. You get. Iyo ni evolusiyo. Uwo wari kubwira ati tuve ku ishyiga ryo azi ko ricana vuba. Ucana rumwe bakubwira ati ibyo bintu byacana rumwe kweri. Ntababyumva. Tujye kuri gaze. Hari umuturage kuvuga ngo kizamurikiraho mu nzu. Bavuze gutya mpita niba ibyo bintu bijya bibaho n'ubu. Hari abavuga ngo mo imbere harimo igisasu. Ngo kugifunga nako kuri gipfuna. Ndukabukira umukecuru. Yaravuze ati ba cumi na bibiri rwaraza. Aturaza kunyica. Ati umuntu azajya itera ibuye kikameneka. Ati noneho uranyirangirije. Ati ugiye kujya nekera mu nzu. Ati ubu ntimiri. Ati miriye. Nabwo ati mere bacana gutya. Uwasigaye umbwira ati mwana wa kagaze ubu ntagafite ntabwo nabyo. Aha. Ni ibyo byo muri football. Ubitangira uzana uwo mayero wa miliyari abantu batamwumva. Ariko at the end of the day nyuma y'umwaka ibitego bibiri by'ibyo by'umutwe bikuyemo apeli. Ibyo bisezereye. Uratangira uzana uwo Dawuda. Abantu ntibabyumve. Twumva ngo ni iry'irindwi. Uzane Mamadusi. Uzana uwo Lampte mu by'ukuri ntabwo bikunze uyu mwaka. Yego. Ariko umwaka utaha ntibikunda. Urumva wamuzaniye abandi ba 250, 300. Uzahita uvuga ati kumbe baciye abantu bari bafite ubwenge bungana gutya bwo kuzana abakinnyi bakabakurira muri sisiteme. Kuko icyo nakiye kuri kucyumva no mu byumvikana byo ikibazo APR idafite ni ikibazo cy'imyaka kuri bano bakinnyi bari kuza. Ni batoya, ni 23. Niko bivugwa. Ariko shana niyo ubarebye nka Mamadusi ubona atari umupeti kwe. Mamadusi na Raminiba. Na Raminiba. Ariko uwo bita Yusufani na Dawuda. Babarira cyane. Dawuda nawe ntabwo yabarengeje 28. Cidiye Bere bimeze bite? Kuko yemera 25. Ntabwo yabarengeje 28. Mu bigaragara. Ba Cidiye Bere bo ni abasaza. Uramureba. Ntabwo wagira rero ijwi ufite 17 ntabwo ushoboka. Urumva? Ariko byibura ni progress. Njye ibira APR irimo ndabyemera iraza yongeraho abandi babiri batatu. Ubwo APR sugira ngo ifite ibibazo he. Si ku mpande. Hani bavuga ngo duhengetse ruboneka na barashinje. Nta basubirizi bagira. Abasimbura. Arisene tuguma hasi. Hasi cyane. Rama. Nibizi na Madani zero. Hari abandi se buri. Na ba muzungu pa. Na baka. Abapapa kufinda. Ariko reka mbwire. Ibyo patriote cyazize rero. Ibyo nibyo uvuga. Byo kuba ufite 5 majeri gusa. Ibyo nibyo uvuga. Ariko se bo.
itangazamakuru riri muri iki gihugu cyane ry'imikino naryo riri mu ngo rigira influencer ama equipe byavuye noneho mu baturage baryumva n'abayobozi b'ama equipe nabo babaye influenced by itangazamakuru oya ibyo ngibyo ibyo kuburyo ibyo ni ugutinya kuburyo nkuba leta bavuta bavuga bati appel ibintu ikoze ntago ari byo perezida yakwirukanwe niba atirukanwe nakora iki tavuga ati follow uyu murongo w'abanyamakuru bavuze navuze ngo muhite mwirukana bose nta numwe bagahita basetura nkuba ikigaragara cyo nkuko arabivuze appel wabonaga ko iyo progress ikomeje ukongeramo abandi basangaho ndavuga bari mu kibuga aba bandi babasimbura bo baci debere na baudi ntabwo mbazi oya bangaba bari gukina aba bari gukina ukongeramo ntubatakaze n'ikize ukabacyariza muri no champion ibyo byari nakubwira ejo ukabamanura kizimbabwe nta gutegura nta sifure ntaki bakagenda bakumva rutsiro bakayumva neza bakayitsinda bayirusha bakayitsinda cyangwa bakanganya bamerite bagatsinda rutsiro bagatsinda iyo reyo bagatsinda iyo viziyo bagatsinda iyo kiyovu nta filimbi irimo nta giti irimo ako kantu gahura na kasitaje yakabwiye Desire Desire avuga ati appel ishobora ikeneye kuza guhangana n'ama ekipe ikosubira ku rwego ku byo izajya yatsinda itsina bitanu ikabyimenyera none kasitaje avuga ati kanka kumvishe neza guhangana na Rutsiro byanyabyo byanyabyo ntabwo ibyo yavugiraga ku ruhande urabyumva wamanutse kizimbabwe niko tubyita hano mu Rwanda wamanutse nta protection uti without condom utitotobitse barabanza reka sinakubeshya umugisha ngo dutegurire ngo tuvugane n'umwarimu ngo buduru ngo isi yaka ngo sinakubwiye cya gihe match ya Sanders na Rayon Sports na APR umunyamakuru twayirebana gufa na APR akambwira ati se ko kumara Sanders iri kuturusha ni rwose ifi iyo match ati ni icyo kurebera ku mwanya kwa Christelle ati ni siyaka turavuga ati ndabona ari siyaka ngo amanota arataha ibyo nta kibazo ngo numva icyizere kigarutse byarinze kuba ikipe penaliti nyuma y'iminota nk'irindwi isese iba siyaka agira atya ahita atubwira ati tu gisaba nta kibazo ati isaba neza ni icyishyura ndaguha ibihumbi icumi babikwereye uri kubyumva nimba umuntu yaba ari kigali agahita avuga ati kumbe ni siyaka wasifuye kumbe ni samu y'ukundi ugiye gusifurira reyo biratanga ikintu nani rutsiro ni inganya turakwirahe irakinisha umukinnyi w'ibihumbi mirongo irindwi umvyo ekari baba barimo ibihumbi mirongo irindwi pamafu ibihumbi mirongo irindwi wamenshi wenda ari ijana na mirongo inani muri rutsiro za rutsiro zifite abanyamahanga ako se ubona umunyamahanga uba muri rutsiro ngaho nawe yumve ni nka abanyamahanga nemera ni abanyamahanga bo mu magaju ni nka wa munyekoro aba arabacuruza ni nka wa munyegana za bibiri na cumi na kabiri yitwaga ndabakinaga muri etenseri araza arabeshya ngo muri black stars barampamagara niba yari azi ko interineti itabaho cyangwa iby'iki urumva barakibona nyine iyo progress kugira ngo ibe kugira ngo ibintu dore ikintu kitazashoboka ruri aho ngaho ntabwo APR FC na rimwe izajya mu kibuga yiteze ko igomba kungana na Rutsiro nibona Rutsiro byayinaniye nibona ananiwe gutsinda Rutsiro izakoresha uko bishoboye rwose kugira ngo yiheshe ishema n'abakinnyi ifite hari ukuntu yanga Africans rero reka nkwari kukora ibyo biboro bishoboka hari ukuntu ikipe odi ya yanga gutsindwa muri Tanzania ibikubiye rimwe n'ibice cumi na bitatu cyangwa rimwe n'ibice zeru cumi na gatanu ikipe zo muri Tanzania yanga gusa kuko simba yo zirayivuye uyu kazi kayikubita ariko yanga yashyizeho akarongo yo ziti mujye mujya guhangana na za zamu na za simba n'izo simba ziza tuzikubita bitanu kuko ntawe tubabarira yanga yaciye akarongo iravuga iti twebwe gahunda yacu ni uguhangana na zarahinda za mamelodi byari n'ingabo yavugaga twebwe gahunda yacu ni amatsinda ni ukujya muri shampiyona twitegura yanga andi mayikipe ayikoreraho imyitozo iyo iyakoreraho imyitozo kuko uzasanga irangiza nka shampiyona itsinzwe nka match imwe umwe ebyiri gutyo imwe ebyiri inganyije nk'imwe you get bibaho cyane yakwiba ako si ikipe yakwiba no muri afurika ikiba nta nicyo nongeye kukubwira impamvu utavuga ko yakwiba ni gute y'ibiwabo no muri afurika yakwiba isohotse mu gihugu kitari cyabo ari nabyo APR bigonga ikavuga ati APR koko ntibutiye kuki utsindwa na jiki kuki utsindwa na mapinduzi wamara shampiyona batsindwa n'ikipe yo mu cyaro utaratsindwa
yewe no kunganya ari gakeye n'ubu ngubu tuba twimazurira ngo izatsindwa nande cyane rwose ariko none bijyana n'urwego rwa shampiyona buriya su buriya gutsinda kwa peri ibyo nsimbirebera simbirebera mu gukomera urwego rwa shampiyona yacu ariko se bona kugira ngo umukinnyi umwe arahembwa miliyoni 15 z'amanyarwanda undi mukinnyi ahembwe 70,000 urumva iyo ekare turashonje ni ibintu bibiri reka twaze tubagaburire tubatsinde ariko namwe murabyishyurira mu kibuga indyo zacu ntabwo mwazirira ubusa polisi yafatanye muhazi cyangwa muhazi ndetse ngo ari kunzara nyinshi babu ngo yari arimo guhumure babu rwose ameza yo abiri se ko ari we wandatiraga perezida muhazi se perezida muhazi azajya yikoramo akarere ka none muhazi ni ikipe yagakwiye kubidakina ariko rero baravuga ko ingengo y'imari hari turi mu kwa kanga nakuru amakuru ingengo y'imari ni miliyoni oya ni nyinshi amajana 2 oya rekareka amajana 4 amazi mu kipa rega muhazi habwa undi rutire turi rwamagana na kayonza rero ibyawo amakuru mfite kayonza ibyo yarabisoje hasigaye rwamagana kandi ikipe n'ubundi yahoze rwamagana ukibaza mwateriyo kayonza ibyawo isabwa nk'ikipe itari niyayo yora bisoje ikibazo kiri muri rwanda ni miliyoni 400 kuri ngengo y'imari buri karere kagira ubundi muhazi nta kintu yagakwiye muhazi ubundi ikibindi ikiyaga se nta myinjirize kirinjiza oya kiriya nta myinjirize kiriya byumva abantu barikokereje ngo dusogere kuri muhazi ubwo nari nkitiye ubwo gahe nari nkitiranyije na biriya bindi bizemo amafi na yemeza ni uyu munsi baba bagifunze ejo bagifunguye ngo nzinga amazi yarwaye ngo menye ngo yabaye contaminated muhazi nimba hari nk'abantu bayikurikirana ifite ntuze nyinshi isohokero hari hirya uturutse ingoma hari hino muhazi yagakwiye kuba atanga amafaranga muri muhazi nk'ikiyaga kuri jambo n'ahantu henshi cyane muhazi nk'ikiyaga ubwacyo nta mafaranga cyagakwiye kuba gikontribuye ku ikipe icyitiriro hanyuma ikipe ihita yambara reke mu gatuza why not kuyitirirwa ntibona numva abantu bose ikintu cyose gishamikiye kuri muhazi nka kuriya musanze ikirangantego kibamo za reguliye ingagi ukamenya ko na muhazi wenda bashyiraho amazi kareke hano mu gatuza bagashyiraho nka reke kivu reke muhazi ikajya itanga amakanyenyeri kenshi erega bafite n'amugani n'amafaranga urumva abantu bose basohokera amini uzi ukuntu babitegeka nimba uri hoteli nimba uri bobo hoteli undi akabaye jidosi hoteli mushamikiye kuri muhazi mubona amafaranga kubera icyo kiyaga mwakwiye ko munakontribuye ku ikipe y'umupira w'amaguru yitiriwe icyo kiyaga nuko mbyumva wenda ibyo by'amazi tuba tubyihoreye tugaruke ku ikipe yacu tunayisozaho sinzi hepi yari kuzajya guhura na muhazi bizi neza ko muhazi nibyo yifuriza mukine neza mwitange kugira ngo muzamure urwego ariko nakubwiye iyi porobabilite ikwiye gake kuvuga ngo igiye guhura na muhazi nzi ko idahemba ukayivuga ngo ndamanuka muhazi tunganye kuko na ziriya kipe ziba zivuga ngo n'abakiriya baba bavuga ngo kunganya na peri gutsinda aperi igitego ndabanikize ku itara abantu bose baba bahuruye rero aperi iravuga ati kugira ngo muhazi imaze igihe idahemba abantu bose bavuga bati muhazi imaze igihe kingana aho kugira ngo itsinde niranga kuyitsinda mu kibuga wenda ko nari niteze ndakoresha imbaraga mpabwa n'ubushobozi mfite nk'ibyo byashyira akaba wavugaga ati byageze ku minota 70 nta warubara aravuga bati nyabuneka amatelefone aba acicikana navuga ati nyabuneka bamwegere mumubwire nari kureba urabona ikipe itaje twiteze ibi buri utekereza ko nabuze nk'ikipe iri siriyasi bajyamo biteze ibyo igahita imukubita nka bitatu byihuse nabonye afite n'ubushobozi bwo kubyangata amagaju ntiyanze kuyitsinda
iragoye gusa nyina peri ni garuka yikine championa igitware nk'ibisanzwe icyaje ubwenge igitware icyaje aje muri confederation bambabarira nitwe championa isubireyo no nubona ko itsinzwe bitatu nigende haranira kunganya cyangwa izo yongera itsinzwe birindwe igaruke kuko mu Rwanda peri niyo kipe ku rwego nareyo nizo kipe ziri ku rwego rwo gutwara championa y'icyiciro cya mbere tuvuga tuti iyo gutangira bavuga ngo n'amakipe abiri APR ifite 80% yo gutwara igikombe cya shampiyona. Rayon Sports ikagira 30%. Izindi ari ndi mu yagabagabane. Buriya na polisi ku gikombe cya shampiyona. Nyibari nyuma mukura buri iyo. Kugira ko iberereka rwose. Gatereka twihanganye nakaturunwa. Iyo ngiravuga ati iravuga ati nta wicara bakuru bahagaze. Nta mwana wicara bakuru bahagaze. Twasohokara. Ngiravuga toya. Hari abadukuriye. Urumva? So ngayo nguko ubwo APAP mu byukuri n'ubuyobozi bwabo byagakwiye kubucika intege barazicika byagakwiye gukomerezaho barazicika we nande twe turacyayiriho APFCC turacyayiriho abafana benshi ngo bayivuyeho abafana benshi ngo bayivuyeho abonye ari ibintu by'ubusikama ngira kabije kuva kera babeshya kuva rega bumenye ngo iyi system kuva na 12 kinisha abanyarwanda nta ikibazo kugeza ubu hari abafana benshi be PR benshi nzigewe bavuze ati none ntikuba ko tutajya kuri reyo katubivemo tutajya no gufana utundi dukipe bya biraho ngaho kwa tubyihore niterera tuzaza nibo benshi hano hanze cyane bazi ibintu by'umupira muri abantu bigira kuri stade bamugana bakenisi ngo ugende ishakira abantu batazi by'umupira ngo nibo bayishakira muri stade bataza gusesengura ngo byapfiriye kugira ngo abone uko abibi na perefuse abafana banyo bayikundaga ku bwa kera ku bwa bambuye itwite ijya kuri sisiteme abanyarwanda bayivuyeho kandi n'ubu ntabwo baremera ko iyi sisiteme kanyamahanga iri gukora mugabo n'inyuma yo guterera nimba ari aka aka idea numvise nkumva karankomye ni ukuntu burya ngo mu misiri muri sezo champion ya misiri wemere kuregisitaringa abanyamahanga batanu muri sezo batanu umwe nagenda sezo yose izanyuranyira utamusimbuje mu Rwanda mu gihe twe turi kwishakira kanyarwanda 15 nta kipe itabafite abanyamahanga urumva batanu rero bajya gukura hanze nabo bamahire cyane baze gutanga ikinyuranyo babandi baza bake beza bake bafite icyo bavuze mu Rwanda ni ukubigwizaho ukazana ba tabi robota niba ari robota ukazana ba mayire ginje ukazana ba jean vital urega ukazana urumva nibyo aperi nize ifata ino shampiyona nk'urwiyerurutso nk'imyitozo nk'uko zaza abakinnyi ituma abasikawuti batari abanyamakuru kwishakira abakinnyi ntabwo bizakunda rimwe mba n'abarenganye mu Rwanda turabagira harya bamwita ndiraki faya emifaya umukinnyi azanye erijase ndamwemera parapo bashaka erikari cyangwa mbese bamutuma abakinnyi guhaye injya guhaye injya nawe dikarize ntabwo utameza ta warakunamika ngo ari kaka ntabwo uri rutamuzabirira oya ntabyo gutamiza ntabwo natamira ntabwo zazima ariko rurese aba hari n'abahebo nko kugira ngo ugende uzane bobo udafite nosiyo pfa kuzana ari kari nyine icyo udafite regura kigura ntibaze n'abanyamahanga rero ehe none kare kamubabira cyane ubundi bwaryari uretse nkubwire aperi kwa ekipe wenda tuzi ko igerageza ku biceri ko twaje gusanga hari amakipe ayarusha ibiceri hari ababayiriya bakayiseka cyane nka piramide buriya imenye nka peyiroru ya peyiroru atavuga ngo yego mpamvu nayo isinije ati ntabwo twasuzuguritse iyo peyiroru batavuga ati nyine twaregeje cyane nk'uko peyiroru ajya gukina rutsiro nyine bakayiseka ikindi gitekerezo njye numva afite mu mutwe wanjye koko aperi si ikipe ikomeye hano mu Rwanda twemera si ikipe ivuga ikinwamo abeza b'abanyarwanda benshi ngo n'umunyamahanga buryo uri mu ishampiyona agomba kuba ari muri APR mwiza ntaribyo duhere ku banyarwanda abanyarwanda beza
beza bahari bakina mu kipe y'igihugu bakina muri APR ntibibaho muri APR mu kipe y'igihugu abanzamo numwe Gilbert kandi naye muri iminsi usibye ko nabwo dufite ikibazo kuri wing nawe ntago ari ku rwego APR ubu yazana Fiacre ntago bibaho ntago bibaho Fiacre ayica yahica nta nubwo yaza ese mbere yo kuyica yaza yaza ntago yaza ya pera gukanduza ko yigeze kwavuga ngo turashaka umwiza ukina ngo turashaka umunyarwanda mwiza ku isi hose manzi itsire byihorere ayo makina ngenderwaho mu ikipe ya arahiri triple bamusingiza mutsinzi yanje ibyo iyo ngingo yihorere bo abo hanze u Rwanda ketse azanye Kagire Medi wagiye muri arya kipe yagiye ngayo nguko muti bwashuka kaza akapfa kubusoriza Kigali umuntu wa pera byibura apfa kwipimaho nemeri bayisenye nawe wabuze ikipe narayikorera imyitozo mu rugunga gake gake avuga ati nsubirana kabiri kameze neza urumva niba uri APR ukaba n'abakinnyi ahenda na Foster yamuzana ta nawe nta kipe afite n'abakinnyi b'abanyarwanda beza utabasha kuba affording abari hanze wenda bihorere babararenze urwego rwawe kuko abenshi bava muri Boneri Casemiro asinye imyaka itatu baramushatse biranga ntibananiranywe bari kuba baramushatse mangwende tugiye kugarura mangu yende kwete bizarangira agarutse cha uri yawe ni vuba cyane bizarangira agarutse kandi feri ya mbere nataba muri piyano ni muri Rosport urumva niba udafite ubushobozi bwo kwaccessinga kuri kuko abantu bari kuvuga ati uyu Paveri uramuka ejo arazikuramo aho ni karamuka wa mugani wawe ejo arazikuramo ejo bakamuhaga tibyo ko uko ufite Fiacre arya n'amanyarwanda ibitangazamakuru byo mu missing ngo byamevuga ariko se APR ngo byatumwe no kubona ngo bari bazi ko ikintu cya mbere APR zakora kwirukana umuzamu ngo piramide yavuga ngo ese wa muzamu re bitandatu niwe bagaruye uziko badashira Nilsson urumva ni ibintu biba bitangaza yaje kumenyera reka Pavere hari ukuntu ikipe za hano mu Rwanda buriya baratekereza ko cyane cyane Rayon Sport baratekereza ko Pavere baratekereza ko Pavere mu mikino ine ari ibitego icumi ku ikipe ya piramide ibitego icumi ibyo bitego icumi icyenda byinjiriye hanze mu Misiri kibaza niba umukinnyi ari ibitego icyenda mu mikino ibiri bayitombora nk'umwaka utaba kongera akamusangamo uvuga tapu tayo nyihoramo muzama APR ryamyeho ni Pavere arega arabajijisha nta nubwo ari wenyine ajijisha twese muri rusange Pavere arabanzaga gukora double parade tukavuga toya igitekerezo mwe mufite ni mukireke maso bwa kabiri bagera muri penalty kwarura nimwe ariko APR nagira inama igikora systeme Van Gaal mu kisi cya 2014 akine Pavere akiri umupira bari bagira muri shoot out bishyiremo wa muhungu w'amabuntu Pierre none se bw'amabuntu none Sabonya cyo ndwa tamu umwanya. Akara. Oya, cyakora urwego rwo ntago rugana. Mu mahoro ntiyakinye se barakimutsinze. Ndakinye ni nariyo. Ngayo nguko. Urwego bari bakina na piramide. Derby zayuzuza. Ko tujye kuyikabiriza, tuyikabiriza. Zo shingano zacu se. Muyikabirize muzajye ubundi mwinjize iki? Mwinjire ubuntu. Kakoza mwayikabiriza mutayikabiriza nta kizabuza kuba kuko n'ubundi mwe mwinjira ubuntu kuvuga kandi sinabi kweri warinjiye ubuntu akagwana naje kweri nta ntago bayigotomeye ara arayongobeje se ko ubwo harya mwari kumwe ase wa mugani ari amagambo bayavuze mbere yuko bigotomera je nize ko bayigotomeye bayisaba imbabazi bavuga ati twacitswe barayigotomeye utaranyweje yanyweye amazi babihakana asebo nkawo numara gukomera waba mustar buri nta mustar utavugwa nibyo bino kuba ku bashobiz uzajya bemera ko umuntu wese nazaje kuvuga za yitu musubiza umuntu wese uzajya kuvuga za biterwa mvuga nabi nkwasa bara abantu bameze kuriya muri la systeme ari nk'igihugu kibamo intambara akurusha ubushobozi yanakwica umuntu wese uzavuga agahita avuga ati mvugaho nkandi we bobo we yeee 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 karakita sinyikunda
turi babiri gusa chatura fesinga n'icyo cyo buriye buriye muntu burangiye cyo ntekerezo umuntu yagukoshereje se wampamagara akose kwa akose wowe kwa rinda kugukosereza se kuri mikoro ariko kuri mikoro biriya bintu ni ibintu bisanzwe bo none uzi kintu bakoze se rega wenda yigeze kwishyira mu ntambwe gutyo urabyibuka mu myaka ishize kwihura niko kubi nuko abanga wenda bakora mu murongo utandukanye uribuka wigeze kuvuga ati abashumba batutse mu za Tanzania baraje bahise bikubita kuri mikoro uri kubyamaguye ndumva baravuze ati byo bwanyi sinigeze nko ni security gusubiza nukoresha ibimugi yema mumbwira ngo iteka iyo uvuze ikintu ugashaka gusubiza wihorera biba bibi cyane kuruta twigire igisenyi gire igisenyi nabonye rwose nkuko twarikorozaga ku munsi w'ejo ikipe yavuze ati apel tuzahe amanota ku bintu ubwiza kubera ko iyo si nizere kujye kuvuga kuri etenseri etenseri rikeneye etenseri tubanze tuyigarukeho apel mu gihe irajwe ishinga no kubona amanota ya mbere kwa gatandatu etenseri igiye kuyibifashamo kuko etenseri abatoza ejo nakubwira ko abatoza etenseri babanje gusorwa mu nzu noneho umva nkubwire se kubona ubuyobozi bwa etenseri abasandarizi bose bajya gucumbika kubona ubuyobozi bwa etenseri bafite utuntu twa ntazi imace yabanje gukoroga no gucumbika bahise baca inyuma ngo ntimubwire abakinnyi ati pfumbatisha mugihe nimwishyura amazu abatoza so bambaye bari bayoboye abandi mu kugumuka aba basejo ni yonka n'imibi myinshi cyane mu kibuga muze dukore imyitozo wabura abakinnyi ati eyi ko mwari muri ku ruhembe rw'abantu bashyigikiye ko tutaza ku myitozo mukamuza muturi imibi abakinnyi ejo barabura babura ku kibuga mu gihe APR yo ivuga iti apele babanza bagaburira tenseri bakine basi kubagaburira se apele mu gihe ivuga ati twe turashaka amanota ku wa gatandatu etenseri bigiye gukina iyo ntirakora imyitozo ariko ko ikiba inzara ibamereye nabi apero nizo nakubwiraga za favorable zigendaho ubwo ayambere yayabonye kuko ibintu bibiri ababwira ati amugoye ko yakwicirira urubavu urebye nabi rega bakambwire bo abanyarwanda bavuze ngo ikirima ni ikiri mu nda kuri murabizi guhinga ikirima ni ikiri mu nda etenseri muhazi bavuga ko batarya ibyo baboneye kuri pere wabibonye banyazwitswe bitatu urabona etenseri ape niba ari mudu nziza ririmo urumva pere kubera ukuntu yari imaze iminsi imeze iyo na rekiperasiyo umwuka urahagije kuko baryaga neza pe ntibasanzwe barya nabi ariko noneho mudu barimo n'ibintu barimo aperi washakaga ifi wa mugani wabo ngo niho bitana inkoko n'ifi baryaga inkoko n'ifi yayihitanaga guhorana n'umuntu wiriraga kirayi nacyo kibura imvange ituzuye aho izo meze utuzi kugorana buriya abakinnyi ba etenseri barya ku gasambaza barakabona warayi ajya kugura indagara nkatwe twese ngo mpuntwe ijana izo ntizibayo ku biro nyine abigisenya ntarya agasambaza kwe yarya twa tundi babanza zutwe twite utudaga gukawusha nyine tumwe udukanura amazi tumwe dutoya ndetse waba wabuze amafaranga y'inzu ukajya mu by'amakwaca ntimukabarira amafaranga hano kuko ukuntu n'amafaranga buriya nahaguruka nkaza nko gucapuza oya hari abantu babona amafaranga bakadiviya urumva so uburyohe bwa ruhago rero burakomereza i Rubavu aho n'ejo nabivuzeho umuntu wapanze uno fixtures noneho naje gusanga na returu apel izakira ku cyumweru yari ku wa gatandatu rero siporo yari ku wa gatandatu kuri marine na etenseri igisenyi n'ubundi tuzasubirayo muri returu umwaka utaha nabwo urumva marine si yabanje inaha kuri Rayon Sports marine n'ubundi apel bazakinira i Nyarugenge niba ajya gukina rero returu Rayon Sports etenseri marine apel n'ubundi fixtures meze gutyo uwo muntu yanyotewe cyane abipanga yanyotewe inyota nyinshi cyane narabwemeye cyane ubwo rero ku wa gatandatu apel zabanje ariko manya rero n'itegeko rya premier league kugira ngo berekane match wenda ya apel na Rio zose okay bahavire rimwe mu kuminimiza depense ya mabivani si ibya leta se
n'imisoro yacu mugane bakira n'amakwacha leta niyo zaje inyamagabe zikavayo zikaje nyagatari n'imisoro zina modoka sinzi muravuze ngo nujya muhura yitero ko umugwa ati nshiramo nigiremo ni modoka ni gwanje ezi bari buragira modoka ni ndeta ntagarizanye etyo radio subscription bisoro yacu none bushaka abantu bakwanga gukandaga koresha amagambo babi cyane ngo barore akomana kabigaze ka nkakeza ubwo rero kwa gatatu zaba wiga byose cyozanye kwa gatatu nimugoro nukugera kwa gatatu nimugoro kuko kwa gatatu mugitwa no muganda ngo muzakora ikiganiro ya muzakora ngo ikiganiro pre-match hey ku kivu mu kivu pe umura abantu zaba mwishimuke kubitamo urumva ako ubushize ubushize mwababigware iyo ahantu ubundi wajyana nkariye iyo bavuga ngo iyo wagiye ahantu uzi ko hari ikintu abantu kidakunda ko ugenda uri umwambasaderi uzi upfunyitse upfunyitse iki agafi ariko waraje nzi ngo uraza hanga uriza ibintu yazanye uragiye muri hoteli mpuzamakungu babyita rero ukuntu ari umuturage utubuto ngo twikawa ngo muheke nyahekenye oya kuzana ifi imodoka binukira abantu nasa nawe uzaza muri rusange cyane oya ni rwo rwego reka wasigaho bwo bushoboza uzayihereze ntubura nta kuntu wayimiramiza ukayipfundikira neza niba umuri wapi nta byakunda watwika inzu usigaje umwuzi mu gikapu nka bitanu ukabanzamo ishashi umwenda ishyiramo n'amashanga ushyiramo n'amashanga ubundi ukatwikira neza ukayizana i Kigali ishwi urumva uburyohe urumva kwa gatandatu zaba ari umugara ntabwo wakwakiserera saa sita kweri ngo uzagere igisenyi saa cyenda ntabwo bikunda bisaba kumanuka kwa gatanu ku mugoroba ku buryo kwa gatandatu dukora umuganda i Rubavu urumva hanyuma nyuma y'amacu tukajyayo kongera ukarara ku cyumweru tukajyamo na aperi tugataha ntabwo namenye amakuru y'uko iyo kipe imwe yambara ubururu n'umweru izakinira ku Gisenyi yego ngo baba abayobozi harya ni abayobozi baba abakunzi bayo b'imbere ngo baba bameze nk'akazi bashaka kuyiyobora ni imena babita abafana bo mu mena ngo hari akamesaje kabagezeho bucece kavuga mukarabwira ati ikipe murayireba ariko ntimwakoraho bayikozeho icy'ubundi hari amakuru avuga yuko ngo bashaka kuvuga ngo nta wundi uzayobora atavuye muri nu bayikozeho iki hari amakuru avuga ko abafana bayo tonde gake ko batazaga ku kibuga bene kano kageni ntabwo bemeraga ubuyobozi bwari buriho hasi ubuyobozi ureka nkwibarize ukamwibarize ntibaje ejo umwana wawe agiye kurerwaho n'umubyeyi udakunda umwana byaba ingorane byaba impamvu zo gucika ku mwana wawe cyangwa uvuga ati mwana wanjye ibyo biratanga ukajya umufashiriza ku ruhande ukamuha amakaye ubu ntibayatanze amakaye nta mitanya aka kanya arayatanze ubundi purime ntiyaratanzwe rwose ubwo ari umwana urirwa na mukase ugategereza ko mukase w'umwana abanza kugenda umwana ntiyaba yaraguhutse se kugira ngo utange indezo rero dore cyiza hari amakuru ngo bavuze ngo abareyo mwebwe tubona mwipanze akazi ntabwo muzi ikipe aho isigaye iri aho ngo amakuru ngiye nikurura ya hafi ni uko umwaka utaha ishobora kwigumira muri ya ofisi ya mugongo wa tembo ziniyo bikagenda bite ese ubuyobozi siho bwabaga siho buba ofisi arakabyorera ukuntu gahunda zimeze macu ejo bundi ruhamyambuga yarahari gacinya hari ariko se ngo gacinya ko abantu bavuga ngo bari imize ryinshi cyane ninde uretse gatoya ninde utemerewe kurimira abasha kurigigurira oya erega wowe ukunda kuvuganira abakire mu bintu ntakubajije kuba yararimize igisubizo cya yego cyangwa uyu yararimize kuko abantu bavugaga ati biriya byishimo n'ukuntu abyinaga ati we ni mu busanzwe atari gutomeye ndavuga nti ntabwo bishoboka ararimira pe ubutsayida ahantu tuba twicaranye tuba tuyimira ngewe nka fanta wenda nawe ayimira yego nawe nka fanta rwose karayikanantuma rwose nk'umubyeyi nkagenda ati bobusha bobusha nzanira rwose nzanira ako gafana akazana kinywera kinywera rwose kuba yatsinda agasogi akarikokereza
Acho byatwara. Ari cyo bitwaye kwera? Na nakimwe pe. Ana kimwe. Kuba yatanga prime kwera ari cyo bitwaye. Nimba ubuyobozi bwari buri hatabwemeraga bukaba buvuyeho. Avuga ati ubwa roje ntacyo budutwaye. Kadutange prime ari cyo bitwaye? Ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye. So, kuvuga ngo rero ngo babujije ngo ibiki n'ibiki. No, nagira ngo umenyeshe ko. Match ya Rutsiro. Ni must win game kugira ngo bitegure kugira gute bitegure derby neza. Batuje bafite amanota angahe umunani amanota ashitse umunani kayo nguko ubwo iyi Rayon Sport izakina kuwa gatandatu nizabanza Apele yasabye ko nyine ubundi byari bitegeje ko Apele yakina kuwa gatandatu ko bavuze ati mubanzemo kwanza kandi icyifuzo cya Apele rwose kibagomba kubahirizwa kunuje kureba nko kuri Google kuntu byari bipanze Apele yo ngo barabira ngo urashaka kwifuzo ifuze byari bipanze ko Apele ari yibanze kwa gatandatu no 28 Rayon Sport ikajya no 29 birangira ngo yarako ngo Apele naniwe gomba kugira kuruhuka inaniwe cyane ikiruhukira ikarekipera vice versa yeye urumva nuko kujya guhuhura etenseri iruhutse imeze neza ntakundi ko rero kuvuga ko nanyambaga abantu bari kokereje bavuga bati imihanda yose igomba kuba iri gisenyi abantu baza brase nibakonjeshe nibakonjeshe babyitayeho ubwo nibakonjeshe babyitayeho natwe nicyo tubifuriza abazo n'ikimwe ari aba ikipe kinirira rubavu aremera gutakaza amanota yose kweri cyangwa ari ikipe ishobora kuba inzira izayibana ndende ivi gisenyi Rutsiro yo igomba kumenya igomba gushimirwa umwanya yamaze iri ku mwanya w'icyubahiro. Inkuru n'ubanza zizacinwa ahubwo zitazese. Zizadundwa. Umwanya yamaze ita iri ku mwanya wa mbere. Yomazeho ikintu mabuja yanga ko tujya irubavu. Harimo na Rutsiro. Ariko ko tujya gukora reportage ikipe ye. Yaraye mbwira gutera. Ntango ngo tuyikorere ikigenyo cyayo nyine ndavuga ndayikorere ikigenyo ngo kubitsira mu kajya kuri maze icyumweru iri ku idembe navuga uburyo washinzwe uburyo iri muri championa arabifasha mu buryo yose arabizi abayobozi bayo ngo baramuhamagara ngo dukore iki Rutsiro ubaze esa abayibeshya ariko siko abayibeshya mfana waje ariko yari dekaraye nanjye mfana etenseri niba aricyo aze gufana kuvuga ko etenseri imeze nka Rayon Sport rubavu buriya ni ikipe yikeneye ariko igira umufana mwinshi cyane wowe baravuga ngo Marine yidukureho Marine ntabwo yemera Marine Marine ni y'amafaranga ni ikipe y'igisirikare nkaba ba Marine ngo mubareke ibyo abandi dushaka kubivuga ari kwetenseri ikipe abantu ni ikipe ya rubanda hari barayikunda nibabaye wabonye bazana ibyapa muri ejo naravuga ati perezida wa repubulika dutabara ngo bazongera ariko bajije akanyamvugo naravuga ati mwese wo mvugiye brigade hasoni mwenda wandufurirwa mu gikari urumva ubwo rero mu byukuri abareyo abaperi Mararitswe mwizabikina gusa imwizabikina na Rutsiro ntago ari Marine na Etenseri nkuko abantu benshi muri kugitiranya harabumva ko derby zose barumva ko amakipe yose azaba ari kugisenyi bakumva ko imwizakina na Marine na Etenseri ni Rutsiro nayo ni Rutsiro idafite stade ifata indege yo ku butaka kwa Stade nk'ebyiri ikigira kuri stade umuganda ikajya gukiniraho ubwo ngubwo nuko gahunda zimeze abantu mukamenya ko nyuma y'icyo gihe Apele na Rayon Sport zazi kwitegura derby zabera mu mahoro abantu bakongera kuzura stade nk'ibisanzwe muntu niki wabuza niki cyaranga bari bareka kuza kuri stade cy'abakinnyi niba mari mikino irindwi ikurikiranye baraza bakijujuta bakitwara nabi ntibavugisha itangazamakuru ntibakomera abashyi abakinnyi ariko bavuga ngo bavuga ngo kutekoma ni ibyavuyemo ariko twabura kuza ubwo rero tuzongera turebe ngo za data zavuzwe zakomejwe n'umuyobozi wa Kia. Nano ari na Rayon Sport yakiriye. Umureye kuvuga akubwira ati Apele kuzuza Champions League byarayinaniye. Reka tukwereke.
I'm not going to be able to do it. Biremeye ko ikipe umukinnyi udafite ikipe akanya ugera amakuru afite nuko muri mashami nawe uyibibajije aravuga ati mubaze ubuyobozi nkuko amakuru mfite nuko buriya contract iwe ntabwo iri permanent ntabwo nyine ari contract ajya kuregera baramutse bumvikanye hari ibyakongerwa muri contract ariko afatwa akanya nk'udafite ikipe amakipe yandi nkazamukura mu tifiti abakinnyi bakomeye ku mpande za Rayon Sports nazo zirengagiza umuntu zikamugarura nkana mwagenda kubaza ubujira ubwo dusoza katujye mu ikipe ya Gasabo United mu by'ukuri iyo wumvishe Gasabo United yagakwiye kuba atari ikipe ikomeye kweri banza umwe ko kukirangantego cyayo habaho ka gaseke kaba ku karere turebe hibereyemo amaboko abiri afatanye ariyo nirutsi yo kwa basikoviye ifite mikirangane United we stand nibyo birimo muri United we stand Gasabo United rero yandi iyo uyumwira bivuga ngo ikinira yandi yahangaha hino yitwa ikicyo cya kabiri mukabagare ba stand oya ya United stand ikinira ubundi mukabagare yabikiye kibuga oh yes asa mukabagari si wombara ngiyema mukansereje wewe mukansereje mukabagari harya ubundi ni kansereje yakangahe se wowe oya United Stars reka yibera United Stars ntabwo akabagari bo bavuga ari aka Kacyiru eh yego niyo mu ruhango nibyo umushenzi cyane njye numvaga yibera mukabagari hano kandi parayizi nibyo kuko nanjye numvaga Rekinise wacu. Ara kujya gukora imyitozo muri cyo bapanga koko. No United Stars yakinyemo. Nange numvaga hari kabagari numvaga mu majyepfo. Aho nkatekereza kabagari yina nkumva nta kibanze. Kabagari ntabwo cyashoboka nta gihari. Gasabo United rero. Gasabo United rero yanditse isaba indi. Isaba Ferwafa kwikura muri champion. Kuko ubushobozi ari ikibazo kibura rwose. Irabisaba se ikuremo baguha n'utarimo wowe kuyatanga turi rero umunyamategeko ukuntu ahise avuga ikipe ivanye muri shampiyona nta kintu wayikorera se wayihana idahari wayihana kudakina kuko ntiwayitegeka kugaruka tugiye kuyifatira ibihano biteganywa n'amategeko hanyuma nko kwica amande guhera nko kwica amande kuba ishatse kugaruka yahera mu cyiciro cyo hasi kurusha ibindi cya gatatu nyine kibaho se harya cyane kirahari cyayirakenewe efuse urumva ni nyuma y'uko rero Gasabo United yasezeye shampiyona y'icyiciro cya kabiri mu Rwanda none se kamubaze iyo kipe ubundi yabisabye ishingiye kuki wowe vamo niba guhana uvuga ati ntayo nanga ndebe icyo uraguhanira baraguhagarika se kudakina sinzagaruka uvuga ati mu mpane nabyo sinubahiriza hagize se nk'umuyobozi uza wenda mu karere ka Gasabo akavuga ati yayitiye indi zina yasanga wa fagitire agahita ayita nk'umurenge uba muri Gasabo agahita ayita Kacyiru efuse iyo kipe ikennye na twakwica mbabarira cyane Kacyiru ni iki si umurenge uba mu karere kuki udatanga kuki utatanze amafaranga mu karere se ari akarere n'umurenge igikomeye ni iki iyo byagiye mu ikipe yabyaza nimba bataradukoreye mobilisation se Kacyiru reka buriya Gasabo United yacu yaraducitse yihorere ariko disa kugira ngo wandavure noneho nk'amakipe menshi asavuga ati mana ahabwe icyubahiro niba akare nka Gasabo twemere kama bakire ikipe y'akarere imanitse imihoho turi bande Nyagatare ntoya yagiye inama yo gusenyuka
none ngiye kuvugaho nyagata nyagatare fc nyagata ni mu byihorere yabyabagaho yabyabagaho ni mu byihorere mu rwezo kwisana n'agasaba ndafite ikipe gasaba united none nyagatare ikintu kimbabaza ntigitsinzwe gutego biki ejo nuzumva tsinzwe 12 gasaba united kwera none ntirenganya kuva nirenganya marihemu sipfiriye urwahomye kumirari yari sigaye bakwanirenganya gatsibo gasaba united bo bagiye kwigarura kuri mbombo ikibazo kibaho uravuga uti ntari bigasaba united iragiye sibyo ariko se ariko burari ikwiye kusaba ibaruwa yari hayi abatanga risanse kuko yavugaga ko ikibazo ari cy'ubushobozi abatanga risanse bo bahereza risanse ikipe bagendeye kuki ikipe ziri muri shampiyona mu Rwanda yo kubona baje nicyo cyiza kubona baje nicyo cyiza kuvuga ngo ikipe ngiri irahari ni ibintu byiza cyane avuga ati ngwino tugwere byangombwa ukine none ko basiduka bazibuze rutse kizatuma umpamvu wazaretse tukakira umukoresha akaza kuvuga kuri rutsiro ejo tuzamwakira tuzaba twararitse ariko niwo muri rutsiro kujya bagumye batunagemo ibitekerezo amakudetsi menshi eurade agomba kuba eurade harya niwe uvugira rutsiro cyane kubera ngo visi meya ushinzwe gukunganira inshuti ye uramwibutse ejo azatubwirire meya ati egera hino ukurikire urwa gasabo agira ibyo atubwira nagamo ibitekerezo ariko wamugane dukurikire twungunganyemo ibitekerezo